Zaburi ya gatandatu. Iyi yahimbiwe umutware w'abaririmbyi, babwirisha inanga ijwi ryo mu gituza. Ni zaburi ya Dawidi. Uwiteka, ntunyahishe umujinya wawe, kandi ntumanishe uburakari bwawe bwotsa. Uwiteka, mbabarira kuko numiranye. Uwiteka, nkiriza kuko amagufwa yanjye ahinda imishyitsi, umutima wanjye nawo uhagaze cyane. Nawe Uwiteka, uzageza he kubikundira? Uwiteka, garuka utabare umutima wanjye, unkize kubw'imbabazi zawe, kuko upfuye atakikwibuka. Ninde uzagushimira ikuzimu? Ko ntihakurandambiye? Uko ijoro rije ntotisha uburiri bwanjye amarira, uburiri bwanjye nyabuminjagiraho, mu maso hanjye hananurwa n'umubabaro, hashajishijwe n'abantera bose. Mwa nkozi z'ibibi mwe, nimuve aho ndi, kuko Uwiteka yumvise kurira kwanjye. Uwiteka yumvise kwinginga kwanjye. Uwiteka azemera gusenga kwanjye. Abanzi banjye bose bazamwara bagire ubwoba bwinshi, bazasubizwa inyuma, ikimwaro kizabatungura.